ndabasuje nshuti bavandimwe bene data muri Salem TV. Uyu ni wa mwanya mukunda w'ijambo ry'Imana. Nanone kandi turagarutse kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Tugarutse mu gice cya kabiri cy'inyigisho twari twabagejejeho bwa mbere. Turi kumwe n'umutumirwa arongera atwibwire n'ubundi. Murakoze cyane ni Promotion Jean Baptiste. Jean Baptiste turamwakiriye. Reka nanone kandi twongere tuganire. Jean Baptiste Musini. Ubushize twaganiriye ku nyigisho nziza ushobora kutwibutsa ibimwe mu byo twaganiriye. Niba nibuka neza twa twaganiriye ku bigendanye no guhuza ubuzima busanzwe kuri kwabwo guhuza no kuri kw'Imana ariko jambo ry'Imana. Ubuzima busanzwe cyangwa imibereho isanzwe twari twabonye ko harimo kuri kw'igihe kuri kw'ahantu kuri kw'ibintu ndetse no kuri kw'abantu. Hanyuma dusanga ibyo byose ukuri kugize ubuzima busanzwe bwacu, noneho tureba uburyo dushobora kuguhuza n'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Aho tuba dufite ikibazo kivuga ngo ese kuki abantu batabasha guhuza ukuri kw'ijambo ry'Imana n'ubuzima busanzwe? Ibyo nibyo twari twarezeho n'ibamubyutse neza. Ndibuka ko icyo gihe tuganira twasanze ahantu hagira ukuri kwaho, twasanze igihe kigira ukuri kwacyo, twasanze n'Imana igira ukuri kwayo ari ryo jambo ryayo, dusanga n'ibintu ibintu ahantu ibiriho Imana buri gice cyose gifite ukuri kwacyo, ariko dusanga biragungana n'ubuzima bwite tubamo. Ntibyambarana ubuzima bwite tubamo n'ibintu n'ahantu n'imitima yacu ntabwo bihuye, ari naho dusabwa gukiranukira. Yego gukiranuka. Ikibazo tukibaza ngo ese bigenda bite, twakora iki kugira ngo ukuri kw'Imana twamenye ariryo jambo ryayo tubashe kugukoresha muri 2020 muri iki kinyejana cya 2021 tudatandukiriye, kuko ijambo ry'Imana ryanditswe mu myaka 2000 bishize. Iryo jambo ry'Imana turasabwa kurigenderaho muri 2020 uyu mwaka. None turabigenza gute? Ubushize twari twashyize abantu mu rujijo tugaragaza ikibazo ariko ntitwatanga umuti. Icyakora ntitwabikoze tutabigambiye, ahubwo twabikoze ku bushake, kuko twari twateganyaga kuzakora igice cya kabiri. Tuguhaye rero ikaze mwene data kugira ngo tukuganirize ihishurirwa dufite muri iki gice cya kabiri, uko byagenda, uko nakwitwara n'uko wakwitwara. Nicyo gitumye turi aha ngaha mwene data Musoni. Dukomereje reka dukomereze ku kuri kw'igihe, kuko ngira ngo igihe nicyo ubona ko gifite imbaraga cyane mu kugira impinduka ziboneka ku kuri kw'Imana. Umuntu wese asabwa gushyira mu bikorwa ari byo bita gukiranuka. Gukiranuka ni ugushyira mu bikorwa ibyo usabwa gukora n'ukuri kw'Imana. Ukuri kw'Imana kugusaba gukora nibyo bita gukiranuka. Noneho bikitwa gukiranuka nanone kuko harimo umurimo wo kubihuza n'ukuri k'ubuzima busanzwe. Reka tuvuge ku gihe rero abaricyo wenda guhera. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yobu igice cya 24 ku murongo wa mbere. Haravuga ngo ubwo ibihe bidahishwa ishobora byose, nicyo gituma abayizi batareba iminsi yayo. Niba ibihe bidahishwa ishobora byose, kubera iki abantu bayizi bavuga ko bazi Imana batabasha kureba iminsi y'Imana? Aha ndashaka kuvuga ko umwanzuro tugiye gufata ku bigendanye no guhuza ukuri kw'igihe n'ukuri kw'Imana uraza kuba ari umwanzuro ugaragaza neza yuko umuntu akwiye kubanza akamenya ukuri kw'Imana. Yamara kukumenya neza akabasha kumenya uko yabyitwaramo mu gihe haje n'ukuri kw'igihe. Kuko hariho ijambo bakunze kuvuga ngo ubonyisha utanicyo wari wambaye ishitamba cyangwa se ibiburuye ubonisha itamba ugaturwari wambaye. Aha rero birumvikana ko ukuri kw'igihe kwakanze abantu, noneho barangije ukuri kw'Imana baragutakubwa bashaka kurwanya ukuri kw'igihe.
ugasanga uraza kuduhingira zitandukanye ariko niba ukuri kwigihe guhari n'ukuri kw'Imana kukaba guhari ndumva icyaba cyiza ari uko wakwibanda kuri kw'Imana hanyuma ibisabwa kubererekerwa bizanwe n'ukuri kw'igihe ukabererekera ibisabwa kubyakira bizanwe n'ukuri kw'igihe ukabyakira ingaruka zishobora kuza zizanwe n'ukuri kw'igihe ariko uko kuri kutubahiriza ukuri kw'Imana nagize ngaruka no zukazakira none ukabaho uzi guhuza igihe urimo n'ubuzima bw'ubumana aribyo bita cyane uraza kudufasha no Patrick nawe kuko ndikumva waturebera zimwe mu ngero umuntu ashobora gukoresha mu gihe hari ukuri kw'igihe akabaho n'ukuri kw'Imana umuntu yizera ese Patrick ubona ingero zibanze muri iki gihe twakwibandaho arizi urakoze cyane mwene data Musoni icyo mbanza kuvuga ni kubigenda kintu kuri kw'igihe kugira ngo ukuri kw'igihe guhuzwe n'ukuri kw'Imana igihe ubwacyo kirimo byinshi ibyiza n'ibibi byose ntabwo byakwira ntibyahuza n'ukuri kw'Imana kuko hari iby'ijambo ry'Imana ridusaba ariko hari n'ibyo bitubuza nk'uko wari ubivuze icya mbere umuntu yabanza kumenya ibyo yemererwa byanditse muri Bibiliya akanamenya ibyo abuzwa byanditse muri Bibiliya uko kugira uko kuri ku rwego rwuzuye mu mutima kumenya mu yandi magambo itegeko nshinga rimuyoboye rya leta y'ijuru akarisobanukirwa neza ibyo bimuha amahirwe cyane yo kubusana n'ibipfuye mu kuri kwe no kwakira iby'igihe kimubwira kwakira bitari mu muhuta kubererekera by'ukuri kw'igihe ushaka kwangiza mukuri kw'Imana yego cyangwa se kwakira kwemera kugira ibyo wihangandira mu yandi magambo bizanwe n'ukuri kw'igihe ariko mu gihe bitari bubangamira ukuri kw'iki kw'Imana aho rero iyo tugeze ku kigendanye n'ukuri kw'igihe yego ntabwo gufata ukuri kw'igihe ibyo igihe kiguhata kuko nidukoresha iyi terme ngo ukuri kw'igihe ni ibintu bije mu gihe kandi ukaba ugomba kubinyuramo kuko iyi shati nambaye ugomba rwabugire ntabwo yigeza yambaye ntabwo yayambaye ntayo yambaye rwabugire ntiyayambaye Musinga ntiyayambaye cyakora Rudahigwa we yarayambaye ukuri kw'igihe cyabo kwavugaga ko bagomba kwambara inkanda abadamu bakambara ishabu niba ntabyitiranije ariko ndumva ibyo byambarwaga muri cyo bambaraga imwe abakobwa bakagenda igituza kiri hanze amatako ari hanze bapfutsana imbere n'inyuma gusa icyo gihe nta muhungu wigeze afata ku ngufu ngo kubera ko amaso ngo yamunaniye ngo urumva ngo bambaye ubusa ngo none ngo yabonye igituza ngo ibintu bingo biba bibi ngo yabonye ngo amatako ngo amatayi barayahoranye abanyarwandakazi barayahoranye ngo yabonye ngo amatayi ngo abura amahoro nta muntu wigeze akora ayo mahano kubera ko umuco wari ufite ukuri kwawo ariko kuri kw'ahantu kwavuze ukuri kw'ahantu ibyo abantu bemeranije imbago bashyizeho barazishinga baravuga ngo unyuza aha abakoze amahano urenze kuri ibi azabakoze ishyano mu Rwanda ibyo birabarinda birindira mu muco kandi bawugenderamo neza cyane natwe dufite itegeko nshinga ariryo jambo ry'Imana ukuri kw'igihe kurimo kuravuga ngo iterambere ryaraje abadamu nibambara bigufi ntabwo nge ndibubwira abadamu ngo nimwambare birebire kuko bashobora kutazabyumva abanyarwanda nibabyumva abanyamerika ntibazabyumva nujya muri amerika ntuzababwira ngo nimwambare birebire ikindi ntuzagenda wambaye igitambaro ku maso ngo utabarebe ariko ukuri kw'Imana gushobora kugenda mu mutima wawe kukubwira ngo urebe ibyo ukwiriye kureba ibyo udakwiriye kureba ntubire kuko tugira amaso abiri reba ibyiza tukabishima n'ibiri bibi tukabigaya aho rero ukuri kw'Imana kuri mu mutima wawe kurakubwira ngo ibi nibyo ibisibyo Yesu yaravuze ngo nureba umugore wa mwene so ukamwifuza
kuza bamaze kuryamana nabo bivuze ngo kuri ku ijambo ry'Imana kuraba ngo kureba ni ibisanzwe ariko kwitegereza si ibisanzwe ubwo rero ukuri kw'Imana kuri mu mutima wawe niko kuri buzakuyobora muri kwa kuri kwigi kuko uhuye nabambaye ubusa ubumenyi ufite nibyo wizera ahantu muhuriye nako bo ntibabyize icyo gihe rero ukuri kw'Imana niko kugiye kugutegeka kumenya icyo igihe kikuzaniye ndahitamye iki nditegereza ndahunga se ni wo uhitamye urwo ni urugero rwo nari ntangira ku myambarire bene data mutwumve neza abashiki bacu ntabwo tubabwiye ngo ni mwambare bigufi siko tuvuze ariko kuri kw'igihe inganda zikora imyenda migufi ntabwo twahita turwanya ntabwo turi bubirwanya ngo duhite tuvuga ngo ibyo ni bibi nyira ahangaha musore ntabwo kurwanya kuri kw'igihe kugusunika sibyo bigaragaza kuri buza uzabona igisubizo cyangwa uzatsukirana oya ahubwo kumenya ibiri muri iby'igihe kizanye ukamenya kubishungura ukabyiyegereza n'umurebeye urebeye mu kuri kw'Imana ariko kandi ntabwo uzabireba uri kure yabyo oya uzabirebera hafi atazaje umuntu ukuka mu maso akavuga ngo atagira bareba ngo atagira bareba atagira bareba ibyo sibyo bizahamya kugiye gukiranza kuko ushobora no gupfuka amaso y'umubiri amaso y'umutima ni marembo ibyo rwose ni hanyuma rero ukuri kw'Imana kuri mu mutima niko kuzagena uburyo witwara imbere y'ukuri kw'igihe aho twavuga ku bigendanye n'imyambarire hanyuma reka wenda tuvuge mu bigendanye n'ibyo umuntu imvugo ururimi urugero rwa kabiri ku bigendanye n'ururimi ururimi rurakura ikinyarwanda cyakoreshejwe mu 1800 reka wenda tuvuge nko ku gisigo cyagororewe inka nyinshi mu Rwanda cyangwa se cyahembwe cyane cyahembwe n'utwa Kayumba ka Musare cyitwaga kwibyara bitera ababyeyi neza ibintu ikinyarwanda avugamo ugisomye mu gitabo nta kintu watora unagikoresheje hano mu buzima busanzwe nta kintu naha turi kuvuga tugikoresheje wowe utwumva nta kintu watora ikinyarwanda uyu munsi turi kuvuga kirangana twe nuko tungana hari ikinyarwanda umuntu mukuru yavuga gisinyi kimwe nk'uko hari ikinyarwanda umuto yavuga umukuru ntacyo kubera iki hari imvugo zigenda ziza abantu bakasa naho bavuga ngo umucora atakaye ngo imvugo ngo ziraha yego ntabwo turi kuvuga ngo tubishyigikire ariko hari bizaza tugatura kuko nukenera gukomunika n'abatoya uzavugira mu byo bumva nuvugira mu byawe ntibazakumva ubwo bishatse kuvuga ngo uko imyaka igenda ishira igihe kizajya no bo bagere ngo icyo nicyo kinyarwanda n'ubundi cyawe neza cyane kuko ari byo bazaba bumva abana bari kuvuga ngo ibyo bazasanga n'ibyo bazatora ubwo ururimi rwa kera basogokuru bavugaga rwagiye rusigara rero birakura n'umuco kandi ugakura kuko hari umuco ushobora guhahwa mu mahanga tukawukoresha kuko tubona tuwukeneye tugahaha umuco w'amahanga tukawinjiza mu wacu kuko tubona tuwukeneye bitewe n'igihe tugezeho hakaba n'uwacu dukomeza kuko tubona tutawutatira ndagira ngo rero mvuge ngo ukuri kw'igihe kwagakwiriye kugendana n'ukuri kw'Imana kuri mu mutima wawe mu yandi magambo bizaterwa n'uko ungana mu kumenya Imana muri wowe mu kumenya ijambo ryayo bishatse kuvuga ngo kugira ngo witware neza imbere y'ukuri kw'igihe bizagusaba kuba ufite ukuri kw'Imana kw'ijambo ryayo mu mutima wawe biganje kandi bikomeye ndumva naho ngaho gena sore urumva urakoze cyane Imana iguhe umugisha urumva nagira ngo abadukurikiye bumve uyu mwanzuro tushaka kuwuganisha ahantu havuga ngo ukuri kw'Imana uzi cyangwa kw'ibyanditswe byera ukwiriye kukumaximiza ukwiriye kukumenya ku kigero gihagije noneho uko ibihe biza ukuri kw'ibihe ukabasha kumenya ibyo utakwitaho cyangwa se utakwemera ukamenya n'ibyo wakwakira ukabyihora nyine kubyakira mu buryo bwo kubyakira mu mutima ukaguti biriya nabyo ntacyo nende kubihinduraho ariko utahise uvuga wenda ngo nibyaha ngo cyangwa nibizira yego kuko igihe nacyo gifite ubwo bushobozi bwo kuzana ibintu
nkuko ingero zose maze kuduha zibigaragaza turashaka rero kugaragaza ko umuntu akwiriye kugira ishingiro ry'ukuri kw'Imana aha rero no habaye ikibazo aho ushobora kubaza umuntu ngo ni iki gihesha ubugingo buhoraho ugasanga ntabizi none ugasanga umuntu aje wenda yambaye ibigufi ugahita uvuga ngo uyu muntu nta bugingo buhoraho afite kuko yambaye ibigufi kandi ibyo bigufi ni iby'ukuri kw'igihe kuzanye ariko mu by'ukuri y'ubuzi igihesha ubugingo buhoraho wari kumenya uburyo umuhugura witonze kuko mu by'ukuri ntabwo uri buze kubwira ko ijipo cyangwa sinzi uko babyita ntabwo uri buze kumugaragariza ko aricyo yakemura cyatuma akiranuka cyonyine ahubwo ni kimwe mu myitwarire kimwe mu mbuto ashobora kwera yego urumva siho wagakwiriye guhera ndaguha urugero Patrick muri iyi minsi muri iki gihe covid yatumye abantu bamwe cyangwa bose batajya mu nsengero gusengera hamwe habaye ikibazo imyambarire yarahindutse ku baririmbyi imyitwarire ihinduka ku baririmbyi n'abandi banyabizera abandi bizera batandukanye nubwo ngo doctrine cyangwa uburyo bitwaraga mu madini yabo birahinduka cyane rero hari ikibazo cyo kuvuga ngo bagomba guhanwa guhagarikwa cyangwa se kwigwaho mu bundi buryo cyangwa se guhabwa ibihano ariko iyo urebye neza usanga ukuri kw'Imana bari basanzwe bafite turagendanye kwarahuye n'ukuri kw'igihe cya covid bahita babura umwifato niba umuntu wenda yagendaga afite umusatsi natural noneho yatinda amezi abiri atajya mu rusengero cyangwa atajya muri korali agahita ashyiraho menshi ndumva kandi aba mwitorero ritabyemera ibyo harimo akantu kagaragaza ko ukuri kw'Imana asanganywe kuguhuza n'ukuri kw'igihe yinjiyemo byamugoye mwumva ko perezida wa korali cyangwa pasiteri we uyu munsi adarakwiye guhita amubwira ngo ndaguhane kuko kumuhana ntabwo urabukemuye ikibazo kuko wasanga n'ibyo yakoze ntaho ukuri kw'Imana wenda kutagaragaza ko ari icyaha mu by'ukuri ahubwo ari ukuba yananiwe guhuza ukuri kw'Imana n'ukuri kw'igihe hahita hagaragaramo rero intege nke zo kutamenya ishingiro ry'agakiza hakazamo intege nke zo kutamenya ko ukuri kw'igihe nako gukwiye kwitonderwa ibyo wakira ukabyakira ibyo utari bwakire nabyo ukabimenya ibyo ujugunya ukabijugunya aha rero nkasanga ari abigisha ari abayobozi babo cyangwa ababasha guhagarara imbere y'abandi nk'uku turi twagakwiriye nanone kandi kwibanda ku kugaragaza ishingiro ry'ukuri kw'Imana mu myitwarire y'igihe izanywe n'igihe kuko uzasanga abastari cyangwa se abaririmbyi b'indirimbo z'isi uzasanga hari ibyo baririmba ibyo baririmba wenda ntitwavuga ingiro kugira ngo atagira abagira ibibazo bakomereka ariko ugasanga ibyo baririmba mu by'ukuri ni iby'igihe ugasanga ubihaye umwana ngo abigendereho ntabwo byakunda ntibyatuma bamuzima neza bimwe na bimwe ababishinzwe bakagira uko babigorora ariko nanone wareba ijambo ry'Imana naryo ugasanga ukuri kw'ijambo ry'Imana ntikubyemera ariko wareba abana bawe ugasanga nibyo bibereyemo gusa ntabwo rero wahita ukubitiraho ngo ibyo ukuri kw'igihe bizanye birapfuye byose ahubwo wagenda gake ugafata igihe cyo kubaka ishingiro ry'ukuri kw'Imana muri wa mwana akabanza agakenyera agakomeza kugira ngo ishi itazatamba agaturwa yari yambaye igihe kitazatamba ukuri kw'igihe kutazatambuka agahita atakaza ukuri kw'Imana kandi si abana gusa n'abakuru ni uko uyu mwanzuro turiho wo kuvuga ngo uburyo umuntu yabyitwaramo hagati y'ukuri kw'igihe n'ukuri kw'Imana ni umwanzuro uryoshye navuga ko uryoshye kubera ko birafata impande zose mu kuvuga kwacu turaziga tuba tuziga mu buryo bugiye butandukanye kugira ngo tuvuge neza ibitabangamira abantu ariko ingero buranagutangiye watangiye umbaza ariko tugeze hagati nanjye ndakubaza kugira ngo utange ingero burahari ingero nari numvise wenda zikomeye cyane ariko ndagira ngo mbwire ko ari abakuru ari n'abatoya igihe kuri kw'igihe kwamaze kugira ibyo kugaragaza ko abantu bakwiye kwitondera hari idini imwe
wenda sindi buyivuga izina abanyiro barabyumva iyo hagize ibyo abakristo bamenya ko byari umuco wenda wo kubarengera bakabona batangiye gusohoka bajya handi bahita babihinduka bavuga bati bo ibi nabyo nta kibazo gati ibi nabyo nta kibazo muhumure nta kibazo bagahita bagenda babihindura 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 kuko barabizi neza ko n'ukuri kw'igihe ariko barewe bagasanga ntikuri uko kuri ntikuri kubangamira ukuri kw'Imana byatuma uvanwa mu murongo w'idini mwene data Musoni urakoze Musoni agize neza atuganirije ku bintu kandi bikomeye yatangiye avuga ku bigendanye n'abantu bahuye n'ingaruka z'uko bizeraga mu busanzwe bagenderaga ku mahame bakurikizaga amahame y'amatorero babarizwamo doctrine baraba Kristo beza kandi n'umurinzi yaravuze ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ibyo yabaye nkuvuga ku bigendanye n'imisatsi twisegure kuba twumva ntabwo yavuze ko ushyizeho imisatsi abakoze icyaha ariko bitewe n'icyo wemeye kuko bibiliya yavuga ngo witandukanye n'abandi bafite ibyarariki niba usengera mu itorero ritemera umusatsi bugacyuka ushyiraho ikiboshywe mu isi no mu ijuru kiba kiboshywe niba waremeye kuboha umusatsi uri kumwe n'abandi bugacyuka ushyiraho ukoze icyaha nicyo Musoni yavugaga arongera avuga ku bigendanye n'abana batoya babyeyi ntabwo gufata umwana televiziyo ukayifunga kugira ngo atareba Rihanna uri kuririmbira muri Amerika yambaye ubusa ngo umwana atabitora kuko ibyo areba nibyo atora ni umwana w'umupasiteri ni umwana wo kwa diakoni ni umwana w'umu wa Kristo mwagiye gusenga umwana w'imyaka atasigara muri saro bashyiramo filime arazireba bashyiramo indirimbo arazireba hanyuma araza gusubiramo ibyo yabonye kuko umwana mu mutima we asohora ibyo yakiriye ibyo yariye mu buryo bw'umwuka nibyo agaragaza rero kuzimya televiziyo cyangwa kuyibika mu cyumba si cyo gisubizo ahubwo kuganira nawe kumwigisha gukora amahitamo nibyo byiza ubwo ushatse kuvuga ngo ahubwo nk'umubyeyi ubonye akazi ufata igihe nawe cyo kumurika urumuri nk'ukuri kw'Imana noneho we ibyo bintu azabashe kubihuza amenye no guhitamo ari ijambo Patrick maze iminsi turimo tuganiraho wenda tuzarigarukaho cyangwa mu bindi bibwiriza bikurikira rivuga ngo Yesu aza Yesaya yarahanuye Imana ishimwe aravuga ngo urubingo rusadutse ntazaruvuna n'urumuri rucumba ntazaruzimye ahubwo aravuga ngo ahubwo azagaragaza ukuri azibanda ku by'ukuri noneho abantu bahitemo muri iyi minsi abantu bafite ikibazo cyo gufata iby'igihe bagahita bakubitiraho no ntabwo Yesu yahutaje niba umwana arebye televiziyo niba arebye ayo mafilime ukabona arimo arareba ibintu bitari byiza kumupfukirana kandi abifitiye amatsiko ntabwo bizamufasha ahubwo fata umwanya nawe ufate umwanya umenye ko ubonye umurimo ubonye akazi nawe umurike iby'ukuri kw'ijambo ry'Imana muri we nabyo abimenye hanyuma abashe guhitamo kandi wibande kumubwira ko ibyo ari byo byiza cyane Musoni ushatse kuvuga ngo umubyeyi agomba gukora niba ari cyo nakwita marketing agomba gukora ni nko gushishikariza umwana kumukundisha si ukumuhitiramo yego ni ukumwigisha guhitamo neza ukamwigisha iby'ukuri kandi byiza ukamushishikariza kubikunda akareba filime ukanamwigisha bibiliya hanyuma ukamwereka ko byose turabyemera ariko siko bitugirira umumaro nkuko Paul yabivuze byose turabyemerewe ariko siko byose bitugirira umumaro umwana ukamwereka ibyanditswe byera ijambo ry'Imana ukamwigisha guhitamo filime akazireba ariko inyota yazo ikagabanuka muri we ariko guhita ufata decision ngo nuko ari kwa pasiteri ugafunga amafilime umwana yaba ari umwana w'umukobwa w'imyaka 16 ntihagire umwana w'umusore bigana ntagere mu rugo ngo baraganira ibiki ibyo ni ibiki baba urimo urongera inyota n'amatsiko yabyo umunsi yirekuye azagenda agiye icyo twavugaga rero
ubaka ukuri kw'Imana ubaka ukuri kw'Imana muri we kuko nawe kubatse muri wowe ukuri kwigihe ko kwarizanye kwarizanye imara kwirebera guhamagara ntitugutelefona kurizana ariko ukuri kw'Imana ko turagushaka Yesu yaravuze ngo ushaka numwe azambona turashaka kuvuga ko rero ukuri kw'Imana ufite kuzangana nibikorwa bifatika byo kurwanya amafuti ari mu kuri kwigihe reka nkoreshe ijambo ry'ubwenge ubujiji ufite mu kutamenya Imana bungana n'amakosa ukora urwego ugeraho bwo gukora amakosa ni narwo rwego uriho wo kutamenya yefite yakoze ikosa tugiye mu kuri kw'ibintu kubera atazi ibintu imikorere yabyo inzira binyuramo akora amahano kuko ari mukuru abura umugira inama afata umwana w'umukobwa aramutambara mutwika ngo ari kumutambira Imana kandi uwo mwana agomba gucungurwa n'ibiceri 30 byonyine aramutwika umwana arapfa agwa mu mutego wo gutambira ikigirwamana cy'abamuntu Moleki niho yaramaze igihe niho yabaga arabikora azi ngo arimo arahigurira Imana kandi yarangije bizanga kubera kutamenya ukuri kw'ibintu akora amakosa niyo mpamvu dukwiriye gusoma ijambo ry'Imana mbere yo kurisomerwa tukaryisomera icya kabiri tukaryizera ku rwego rigeraho rituganza ku rwego rigeraho ritudomina rikadutegeka tukaryizera tukaryemera nk'ukuri bigakora mu buzima bwacu reka dusoze dusubike tuzasubuka Imana ibaho umugisha bene data shuti mwadukurikiye kuri Salem TV turi abifuriza kushyira mu bikorwa amagambo y'Imana mwumva Yesu yaravuze ngo ijambo mwumva ni ryo mwumuka kandi uwo mwuka atanga ubugingo turabifuriza ko aya magambo tuba tuganiriye nawe wagira umwanya ukayatekerezaho ugasaba mwuka wera kugira ngo iby'ukuri bikurebe kuko hari bitakureba twavuze iby'abana wenda ugakuze cyangwa se wanabyaye ariko hari bitakureba hari n'ibikureba turagusaba ko wafata umwanya ukicara ukitekerezaho ukigarukamo hanyuma ukareba ibikwiye ukabishyira mu bikorwa dusoza Patrice twavuga ko iyo urwanije igihe kandi uri mu gihe bituma utigihe kuko cya gihe n'ubundi nicyo usabwa gukiranukiramo Imana nk'urwanya igihe kandi uri mu gihe kugira ngo udatigihe ahubwo metrize igihe ugihuze n'ukuri kw'Imana hanyuma ibyo wakira ubyakire ibyo utagomba kwemera ukuri kw'Imana kutemera ntubizemere ariko ntuhutaze wihutaza ahubwo fata umwanya wo kumurika ukuri hanyuma abantu bahitemo nawe ubwawe ubashe guhitamo ibyo ukuri kw'Imana Imana iguhana umugisha natwe mu izina rya Yesu nk'uko mu nda y'umuntu habamo amara ubwoko bubiri hari urura rw'amata ari rwo rura rujyana ibitunga umubiri umubiri n'urundi rusohora urura runini sinzi niba ariko urura runini rusohora imyanda nk'uko urura runini rusohora imyanda urura rw'amata rukajyana ibitunga umubiri ni nako ukwiriye gufata ibigutunga mu gihe ibikwiriye kukwangiza ukabisohora ariko ibyo byose bizagenwa n'ijambo ry'Imana rikurimo kuko niwe muyobozi ushinzwe guhitamo ibyiza no kurikura ibibi muri icyo gihe Imana rero iguha umugisha muvandimwe tuvuze byinshi Nyarwanda aravuze ngo habwirwa benshi akumva bene yo Imana iguha umugisha kuko wabanye natwe kandi turakwifuriza gukomeza kubana natwe Imana ibagirire neza mwese